Musala batunga urutoki kuko nibivuga urabizi. Ndavuga Bruce Melody, ndavuga Ben, ndavuga Meddy, ndavuga Riderman, Knowless, ndavuga King James bagororongora nawo. Nagwa nk'urugero. Nk'ikibazo cya Irene na Imabure. Banyemereye bakaza twicara rimwe nkabibutsa bya bihe twaciyemo. Ariko nibyeze binyemerera kubera ko telefone zabo bari baramborosi icyo gihe. Kwenye kukikaze kuri Moriox Media, ndizi na kuwa maze ukura subscribe. Ndi TK, gahunda yacu nuko maza uganiriza abantu batandukanye ku by'umwihariko kwenye kumisho kugira kwenye ibanda cyane kuba senior, aba legend, wala tukua kura nyurujenu, wala kuzamuru uyu muziki, kugeza uyu munsi wa none, kuzamuri imyidagaduro entertainment, baba hanzi ntago uruganda rugwari rugoroshye. Nje nakunda kumwita the best manager, ubundi nkamwita papa w'abana, we mwite Muyoboke Alex, Muyoboke. Komera. Reka dusuzanye umwe bigezweho. Ngo wayikaze kuri Moriox Media. Murakoze cyane tujyana. Moriox wanamaze iminsi yumva ariko. Buriya rero akantu katujyara akora kose ndagakurikira. Umwamaranye imyaka irenga 10 na 10. Buri kantu kose ukoze. Ahubwo buriya ikiza nabajije. Urabona umusore witwa Morix. Bari producer. Morix ndamuzi. None urumva ariko wari wagapositinze. Mbona nawe aragashyize kuri stage. Sinzi ikiganiro cyariho. Umuntu mwarimo akora ikiganiro ntabwo nibuka neza ndamubaza nayo niyo ari wati ntijyara ndavuga ko ibintu bitari byiza uribuka aho izina ryanjye nawe papa w'abana ryavuye na mama w'abana ntabwo nabyibagiwe njye muri interview ya mbere muri Rolling Four ntikoreshejwe na tijyara ibaze vema abaye umuntu wa kangahe dukora yavuga ati ninjye winjiye njyewe nari narakoze ku bindi binyamakuru byaraho icyo gihe nka Sarusi Butare ariko kuvanga ninje muri Rolling Four RBA niwe wankoresha ikiganiro kambere havizina rero mama w'abana bivuye kuri Tom Close kuko nakuzanye nabwo ni n'umuhungu wanjye nayo turi n'umuhungu wanjye bivaho ngaho rero niyo mpamvu hari abantu benshi bajya babyibazaho bakaba kuki mvuga hari ugeze no kumbaza arambaza atari kuse barabana batijyana n'abawe ndamubwira ni kubera iki kuki mwitana mama w'abana papa w'abana ndavuga muha story nyine uko byagenze ko twabyaye ubwa mbere twuriza uheta twabyara impanga zitwa Dream Boys ukuri cyo dukurikiza eshatu zitwa Dream Boys zitwa Urban Boys so rero ya ni byo ngibyo ya Muyoboke ntago uri mushya muri ruhando kandi nkaba ngushimira cyane yuko uramerita ikintu cyitwa respect muri uru muziki abantu benshi bagiye baza bakarunguruka bakagenda bagiye baza ntago byari byoroshye winjiragamo noneho uri umugabo wiyubashye uri respect kuko nagiye kujyamo nari umunyamakuru wa radio Rwanda saragurika n'imyaka byari byoroshye aho kubona umuntu w'umupapa w'umugabo ufite izindi nshingano yizirika ku muziki nyarwanda akavuga ngo aba bahanzi ngomba gukorana nabo ntago byari byoroshye wowe kuki wahisemo kwizirika ku ruganda rwa muzika hano mu Rwanda ngirango urakoze music yana nayikundaga mu buzima busanzwe kera wenda nsubiyemo inyuma gato kugira ngo abantu bumve impamvu yabyo batuma abantu akundaga umuziki ukaza ngo hari umuziki wacu bayo yaba uruhande rw'umubyeyi wanjye umukecuru cyangwa umusaza nta hantu hamwe ngo ugeze baririmba cyangwa ngo babe umuziki so ariko ndi muri secondary nakundaga umuziki cyane atari kuririmba kuwumva kuwubyina byanyine by'abana hanyuma ndi mu wa gatanu secondary ntangira gucuruza amakasete njye buriya nakuze nzi kuzaba n'umucuruzi kasete abubu abana batoya ntabwo bari buzimenye bakuri sati na bayerementi baramenya se baramenya se so rero icyo gihe nari nagiye nandi hamwe n'umuntu bita nyakwigena Minani Rwema na Jadokano bana na Twahirwe Mabure bari bakoze igitaramo kuri inzu y'abafaransa kuri centre francophone hari habaye igitaramo cyari gihari so icyo gihe ariko narabonaga bari mu event so nza kubegera ndababaza uzi ko bose hafi bose ari abanyamuziki abo ngabo mvuze bose barabahanze so rero nibwo naje guhura n'umuntu witwa Mucyana ntitumwamamaje nyiri Didos nta kibazo rwose nta kibazo dufite yacuzaga amakasete nshuti ya mukuru wanjye none nkagura amakasete ariko kugura n'amakasete nayo njya muri gare hano hari KCT cyane rwose gukoresha ayo makasete
kwa Michelle ariko abantu bimwe cassette ntago ari CD ntago ari flash cassette ijya muri radio ubwo nivuga ibyo icyo gihe byari muri 1998 numunane urumva ko ni kera ndio ntajyayo bakampa bakamfatisha ama cassette cyo gihe cassette twayifatiraga 500 gukora kwifatisha yabaga nahenze Harimo umugabo witwa Gadije Bob. Yandika neza kandi ku makasete. So none nabona ukuntu bazikora nahitwara nageraho nigaga academy nkabona abanyeshuri bakuze selection akoze. None nkabakora multiplication izindi nyinshi. Aho ndavuga ubundi wagenze zikoresha nyinshi. Nkayigurisha igihumbi. Wow. Urumva. Ndavuga wajya gukora nyinshi ngashyira abanyeshuri. So ubwo rero nuko nabitangiye hari ahantu mukuru wanjye afite studio. Kwa rafite akazi ka leta za no kugenda nguma ari yufite ka studio ka fotoraga noneho studio sinyiteho cyane nkita gushyira mu makasete n'abanyeshuri bo muri sedo kigali ba academy bakaza kugura makasete biza kuva mu duka rino ntanjya kugenda Uganda kurangura ya makasete wow so iki gihe bomba kunenga muri sena 5 6 igeze muri sena 6 ugomba kuba stable iki gihe namaze kugera sedo kigali ko nagera sedo kigali muri sena 5 kwiga noneho niwe uhuriye na Tom oya tumure kuba twamenyereye butarabona mm. Murabona na David bayingana okay kuko nari nsanzwe muzi imbere yiga za gahini ariko niho twaje guhurira so ngeze butare rero ubwo nazambwa mu muziki vuba niho naje guhura na Tom Aruvuze bayingana yamamaza kuba commissaire wa sport erwazire nkuru kuvuga nka grid minister ushinzwe imikino n'imyidagaduro yamamaza ashaka kwiyamamaza ngiye nsanga bayingana manifesto irakomeye kuruta yaje bibagomba kuba campaign imbere ma campaign mana yari ko namusaba namuga rero no commissaire ngeze abavisa ariko shimbwa dinya ntigura bitaramo so nuko natanye ntigura dutaramo nkorana nya kwigendera magi sino mwiruka for your promotion yaba yazanye umusana I Kigali avuga nanye nayo buriye ah ya rega wowe ubundi nawe tuzakora Kigali so rero icyo gihe n'umwana atangiye kwinjira mu muziki nkagenza abo bantu yaba yabazanye baka miliyoni cyangwa ba icyo gihe hari hagezweho Bruce Lee yabazana none tukaza bakaza ni butare mfatanyije na commissaire na commissaire yabayingana na kaminuza nuko byatangiye arwaje kubona ko nagiye Burundi professor yaraza nibo byibuka aje tumukaje gitaramo Burundi akora muri campus butare tujye tumuzara ni Kigali eh kwa yaratuhombeye muri petit stade Sha ya professor Jay. Urumva twayamamaje iminsi itatu. Ntabwo byari bukunde utamamaje. So nuko ninjiye mu muziki so nazo guhura na Tom Close. Tom Close nyago twamenye 2006 icyo gihe yari mu Rwanda. Yinjiraga mu muziki. Uriya Tom rero yari muziki ariko wa gospel. Kuri Saint Etienne niho yaririmbaga muri choral. Yabanje muri gospel ubundi afite hip hop. Urumva. So aje afite mukuru we twari twareganye kera cyane Uganda muri primary witwa Bob. Anyerekera message abantu n'ubwo bwo kutumva no kufutabaga neza anyerekera message arambwira ati urumva twari twariganye tujyana ni butare ariko asubira agaruka kwiga muri SFB anyerekera message arambwira ati hari muri umuntu wanjye wigaho aturirimba witwa Junior nashatse Junior kaminuza yose noneho umunsi umwe nkajya mbwira Manzi hambo nkambwira nti nshakira umuntu witwa Junior w'umuririmbyi wiga hano akaba ati Junior atabarembye bose no kumbazi ariko hambo twari twariganye barakuva muri sine wano tujyane butare nkamaza gusa akambwira ati Junior ko ntamuzi tukabivuga Toma kaduseka nawe abizi ko ari we adatubwira ko ari we nyuma tumaze gupanga agasho twenda gukora nawe afite nk'indirimbo nk'ebyiri eshatu turabwira ati dukora agasho muri campus nyine byo kuyamiza kwa kundi na Munyansho turabwira ati nanjye nenda kuza gukora ati dufatanye so ndavuga nari kuzajya muri repere mumbwira hambo tujye kureba umuntu witwa Junior naye tumushake Toma arambwira ati ariko Junior erega ni jyewe so uko rero nuko tumutwatanye gukorana urumva byari maze kubaho nuko na family watwa twaturanye nuko tumutwakoranye dukora za sibeza album dukora sinari nkuza ya ya urumva guhera kuri Tom Close ndetse nabandi bahanze twagiye tuvuga ariko aka kanya turibanda ku mirimo itoroshye ngira ngo umuntu ajya gutekereza ko hashobora kubaho management y'umuhanzi abenshi bagiye babibona kuri Muyoboke nta muntu atekereza umuntu yabonaga umuhanzi akabona ko agomba kuririmba ubuzima bugakomeza ariko atekereza ko management ishobora kubaho wowe wumvaga umuhanzi ashobora kugira management araho wari warabikopeye haruko wabonaga umuhanzi kwago ugomba kumanaginga gute bikakwinjiriza gute kwicuriza amakasete byarumvikanaga ko wagiye kurangura bakakwishyura umuhanzi uramurangura ute akwishyura ubwo ngiye muri campus kwiga muri kaminuza y'u Rwanda butare ntabwo nongeye kubona umwanya wo kujya najyagayo bikamvuna urumva kuba nagendaga kwa gatandatu nkagaruka ku cyumweru kandi z'i Kigali
urumva byansaba kuvayo kuwa gatanu mu gitondo muri campus nkaza nkagera I Kigali nkakomeza nkajya Kampala nkagaruka ku cyumweru ndi bukomeze nkoreze butari kamvuna nsa nkaho mbiretse so maze gura na Tom rero twakoraga umuziki ari uku ari uko nakubwiye ariko mu gihe twabikoraga njya Kampala ngiye nkibisanzwe nkora njyaga njyayo mpura nuri ya mugabo witwa Jeff Jeff cyo gihe yari manager wa Chameleone ataratandukana nawe kuko atandukanye nawe nibwo yakomejeje na ba radio kuko nawe ari ove kwa Chameleone noneho ngezeyo anjyana muri konseri yitwa Michael Rose yari afite indirimbo yitwa umwana yoyo yaragezweho ngiyeyo none mbona ibintu biri organized bitandukanye nibyo najyaga mbona nubwo twabikoraga na ba magi hano yari launching wa album none ndamubaza ibintu bitegurwa gute album ikorwa gute urumva nabazaga nk'umuntu wikundira umuziki arabisobanurira noneho Jeff arambwira ngo mbaze manager wa Michael Rose abinsobanure neza so mugabo arambwira ati niturangiza show uzanshake ngezeyo yatora impapuro arazima niho kwiga arabimpa arambwira ati ni gutyo basaba sponsorship ni gutyo umuhanzi umanaginga ni gutyo akorerwa indirimbo ni gutyo gukora promotion akagira icyo akora bitaramo so ubwo ngarutse hano mpamagara Tom na urwo twatumaze nk'umwaka gutyo dukorana mpamagara Tom na Hambo kuko twakunda kuba turi hamwe kenshi hambo impamvu nuko twiganye Tom nuko yari umuririmbyi kandi ubona nshanga ntangiye kumufasha ku ndirimbo ze akoranaga na Moze wa Muganda wakoraga production hano ndahabwira rero hari ibintu manager Jeff yambwiye njya anyereka manager wa Michael Rose anyereka uburyo management ikorwa nti mu Rwanda tuzabikora gute ubundi kugira ngo dukore management y'umu artist nkuko nabibonye hariya hambo arasaka aravuga ati kuvana uyu munsi uri manager wacu muri jambo manager ni hamba ahise urinyita abahungu mu gusohoka Tom ntiyongeye kunyita ngo Alex nkuko yanyitaga yampamagara manager so Tom kwakunda kenshi ajya kuri radio akavuga ngo manager abantu batangiye kujya bavuga ngo manager nka restaurant manager so izina rero nakubwira ko gukura cyane rya Meyoboke Alex bivura biva kuri Tom cyane ku myaka ine twamaranye avuga manager so rero maze kubireba naje mpita ntegura album 2008 ntegura album ya Tom Close ngira ngo nibuka twayikoreye muri campus Butare yego tumanura abahanzi 47 buri muhanzi wese afite indirimbo imwe njya mbwira kamishi yari yambwiye ngo afite album afite indirimbo imwe twadushaza n'abandi benshi cyane bitwaga bakimaze kigera abahanzi benshi so tujya muri campus dukora igitaramo kampani imwe hano mitenere ya sponsorinze urumva kuko bya bipapuro kigeneye yo yari hari sponsoring ari hari hari yitwa Rwanda Tele ariko MTN bo barabyumvise ariko rano kumva nuko bya bipapuro nazanye nice ku masinda bikoporora kandi urumva harimo sponsor basaba sponsorship muri MTN ariko yukanda none bya bipapuro ndabikoporora neza hari MTN Uganda nkashyira MTN Rwanda mbijyanira umugabo ndamushimira cyane mpara mushimira witwa Madudu Arenuma Arenuma nubuga cyahagaragara numva barabyumvise nundi twa Maridade n'umudamu munini witwa Denise banshyira mu nama ndasobanura igitaramo ko kizagenda urumva ko nemfite na nosere byo kuya hariya muna bampaye dufaranga twari twinshi by that time mama ya mafaranga meza kabisa numva baraduhaye nka miliyoni nk'eshanu ahari zo muri 2008 so tujye muri campus tugura igitaramo baraza barabrandinga urantu twa tuzi ku branding uko icyo biba bisobanuye ubwo nibwo ntangiye kwibona nanjye so dukora igitaramo nibwo bwari ubwa mbere Tom arajye kuririmba live kuko twari twasasa na bande Sarus bande ukite muri kampi sari bande n'abahanzi bose bari bagezwe icyo gihe ni Rafiki Miss Jojo ni KGB Chanel abo bose baraje urumva abahanzi 47 icyo gihe kandi burubyiruka n'amazi mukuru so bashobora tangiye saa moya irangira saa 11 mu gitondo muri campus turangije mbona ku muryango twabonye udufaranga twarabonye hari miliyoni eshatu noneho mbwira tugiye muri ahantu bita Bartos kwa se mukanga hejuru muri etaje muri hoteli yari ihari tugiye kugabana amafaranga mbagira tumara ariko ibintu rero ibintu byavamo amafaranga njye ndangije kwiga kugira ngo nimaze gera ngo hari nk'umwaka ndangije ndi Kigali namwira ibintu twabikora professional tukabishyira mu nyandiko tugasinya contract nk'andi ko bigenda ngoko ko management yatangiye so kugeza none abandi bahanze bakajya babona
kuruna kabyagenze neza abandi bakaza ariko rero hari imvugo iri hano hanze gusa nange nakunze kujya nyishimangira kushaka guhitinga gomba guca mu maboko ya Muyoboke ubunda kesh uriya uramufashe bikagenda neza nta bitarukubeshya niko byari biri nako byagaragaraga niye strategy bakoresha kugira ngo buri muhanzi wese unyuze mu maboko yawe agire level avaho ajye kuyindi kandi aza kugenda nguhingira mu kanya so tujyana ngira ngo hano wenda neza kuvuga ibi ngibi ndabwira umuntu bizi cyane ndavuga nati gyara twatanye tuvuga ngo mama w'abana igihe cyose nafataga umuhanzi nabanza kuguhamagara nkabanza nkakwereka kuko narinzi yuko hari byo narabonye waruzi ntazi mu itangazamakuru n'uburyo umuhanzi aba promoted ibyo akenshi wasangaga ku muhanzi mfashe mfite abantu mbana nabo mfite abantu ngisha inama icyo gihe rero ikivamo niki nuko amuhanzi niba afite tijara kuri arabiye uri bumfashe promotion ye kuko abize neza umuhanzi namweretse nawe yanamushimye ko ari umuhanga n'ahana afite ba MCinzi murenzi kamataru amwibuka kuri saro sokone narahize narize gutari ari mu afite icyambere ni promotion hari ibintu bibiringira ku artist kugera mu managing talent na discipline idafite discipline ufite talent birango nabazi benshi biranga waba ufite discipline nta talent naho urasunika bikanga kera hari ukuntu abantu babo batabizi ariko this time urabona abantu ukuntu baza umwana aza gukora indirimbo imwe tujyane uwo mwihamagarira kubera kubona ko indi mayikunze kuna ari umuhanga so niki rero no kubikunda bya bintu nkuko natangiye mbere mbikunda mu mutwe maze gufata Tom Close amaze kuba umustari nacyo kumbona ukuntu abantu bazana abanyamahanga nkabona babahaye ngo 50,000 $30 rimwe bazana kampani imwe imbabarire nimba nivuzeho bazana Davido none negera manager wa Davido sinzi ukuntu twaganira mbwira contract n'amafaranga bamuhaye mbajije giye poli numva ngo bamuhaye amadolari 1,000 sanga aramukuba inshuro hafi zigera ku 10 tafari kuzi ibintu bibaho tugiye kuri stage giye poli murabyibuka igihe ari mu bihe bye byiza ku buryo na Davido yavuye backstage akaza kureba uyu muntu ni muntu ki so icyo gihe nashyize mvuga mbwira bayingana mushuti wanjye nabwo ari kubayinga ubu nta kintu twakora tugahindura si icyo gihe na mbere ho gatoya ko nabibonaga tugahindura umuziki wacu abahanzi bacu bakubaho bagakora amafaranga natwe tukayabona iki gihe havutse ikintu cyitwa inshuti z'ikirere ndazizi cyane I respect inshuti z'ikirere urumva inshuti cyane zivuka ariko ubwo wenda ibyo byanabaye mbere ho gato David Aza inshuti cyane zivuka buriya twataga tuyo kuvuga ngo dufate abana b'abanyarwanda tubereke abantu bafite amafaranga buri abantu bafite amafaranga benshi ntibamenya ngo umuziki ukorwa gute bamenya umuziki uziki uryoshye iyo akoresheje ibirori by'abana be muri anniversaire cyangwa ahandi bakoze ubukamagara amahanza ngo aririmbe ariko ntibamenya ka gaciro kaho nicyo kibazo nagera nahura nacyo ugasanga urahura n'umuntu akakubwira ngo Alex cyane abantu twiganye n'abajya babimbaza nkumva dura kubitanye nk'iyo mu byaro yari ari nk'executive cyangwa gukora mu mirenge atari ko atukora iki byajyaga bimbaza ariko ndibaza ko nta muntu kibimbaza ati nkamwana ndi manager wa Tom Close ukindi ukora n'iki se bamagara ngo ajye kuririmba nkabaca wenda nka miliyoni nk'ebyiri ngo ngo ayo mafaranga ari buririmbe ngo isaha imwe uzi ko ayo mafaranga nyakorera umwaka wose so ibyo rero ni challenge twagiye tugera rero ba bantu baza mu muziki ntibabe successful nuko aza atekereza ngo ajye gushyiramo ajya gukora indirimbo ebyiri eshatu ahita asarura iyo batekereje gutya ngo ntabwo byashoboka uba ugomba buri harakana umugenzi gukora kera karanshimisha kuri arufa rwirangira wowe na David nubona peno n'abandi icyo kintu n'ubu ngubu nicyo tukibura kuba turi hamwe tugafata cy'ubumwe so rero manager nuza ukaza ukavuga uti ngendaje njye gushyira mu muhanzi runaka ikintu none kuza gufata umuhanzi watangiye kugiriza no gukora amafaranga ni byiza kumufata ariko cyane cyane baye byiza n'uwandi mwazamukana akenshi buri abantu bajye bambwira ngo ngerafashe umuhanzi wageze uzambere umuhamya ntabwo umuhanzi we nafashe wakoraga umuziki na Urban Boyz bakiva i Butare kandi Butare burya ni mu ntara abahanzi bose twagiye duhurana mwavuga mwatangiranye hasi so rero abantu baza baje ku industry bajye bagerageza nta rindi banga ni ugukunda ibyo dukora ndetse tukabikundisha n'abandi kuko wabikunze ubikora neza ukabikoramo n'amafaranga ya uru ruganda ntabwo rworoshye iyo mubona umuntu avuga ngo kanaka yarahatanye yego ntabwo igihe cyose ibintu byose bigaragara biri positive hari abafite negative kandi burya negativity yirukanka cyane kurusha positivity nkunda kubivuga cyane ugasanga ibyo Muyoboke yagiye akora byiza ntibiri kugaragara cyane ahubwo buri gihe niba habaye scandal niyo ihita igaragara cyane ese ubundi kuki tugira iyo defo manager
abana kugitugira zefo yo kuvuga ngo ibyiza tujyara yakoze biri behind ahubwo ikibi n'igikorwa skend imwe gusa irapfundikira cyakiza ibyo rero buriya nujya hano ku isi isi nuko iteye ntabwo ari mu Rwanda gusa bivuga ngo ntabwo ari mu Rwanda gusa Diamond akora bitaramo akora ibintu bikomeye cyane ariko ibiza mbere n'abagore rongora nawe ni negativity ntabwo yaje barebe bavuga ko afite amafaranga n'undi ko impamvu mu Rwanda batubwira ngo tubyara abana batatu abo tubasha kurera ako ni ntabwo leta ifite ububasha ntabwo ngo byari batatu gusa nibwo ufite amafaranga Diamond afite ashobora kugura imodoka miliyoni y'ibihumbi 300 by'idolari ntiyabyara abana 300 yabarira kubera ko afite ubwo bushobozi so rero mu Rwanda we nasubiye mu Rwanda gatoya icyo ni ibintu njye mbwira abantu nti sinjya nkunda kumpa credit icyo nakoze ariko ntagikora ukimpe ntuzakimpe mwanjyanye ku nshingura wacu mu mutara bimbwire ibyo ikosa nakoze urimbwire buri munsi ngo ndakubivuga umuntu muhanzi cyangwa umwartist cyangwa creative industry muri rusange nagwa nk'urugero nk'ikibazo cya Irene na Imabure ukuntu cyafashwe nta muntu n'umwe nigeze mbona avuga ati reka karegere bari yabana aba bana bagirira mu kanisha kwa Imabure ahubwo ibitutsi byari byinshi kurusha ibintu byari byo byose kandi buriya haza ko abantu bishaka bavuga byari rero aho ngano usanga n'umuziki wacu usubira inyuma ndavuga ku muziki uko ibindi ntabwo ndi ubyinjiremo cyane niba ufasha umuntu ukamuvuga amagambo angana kuriya wibaza abandi waruze kuzana amafaranga azayazana natayazana umuhanzi wakunda gukora ibihangano byiza azavaho ntabwo uzongera kumubona urimo aramwicira isoko kwa kantu gatoya ntabwo ugomba gutwikira ibyiza byose yakoze ibirero nimbivuga ndabivuga kuguhera kuri jyewe umuhanzi turakoranye mfasa cyari nanina from backstage ho babekingaga abahanzi tujyara urabizi ko twabaga turi hamwe ntabwo tujyara ngo tujye tumara ukwezi tutavugana cyangwa icyumweru urakoze cyane cyangwa n'ikigira byuka barababekinga abahanzi ndwanye nabo ndwanye nabyo abantu bajya vuga ngo ngo akoze ngo abakobwa arabafasha ngo koze indoro ngo ibintu biratungana ariko ndashaka kugira nk'abantu buriya kugira ngo indoro iveho ize baramaze gukora indirimbo zigera kuri 8 esheshatu zari zifite amavideo ariko ntabona ngo bazibuka kuko indoro yabaye hit icyo gihe cyose abantu twagiye dutangira na mbafite bakore namwe na digeteo burateo nta n'ibintu byo gushwana byaramunaniye abona kwihangana byanze imyaka 2004 n'abatari bagafata ariko mu yindi ibiri kamaze gafatwa kuko twasenye 2013 2016 na 7 ibintu bimeze neza abantu baraje byana kubwiraga ukabona yuko abanyamashyari babaye benshi bajya mu matwi bakajya mu matwi yes so ukibaza se aho kigenda ngo abantu umva tukana ariko mwe ukabayute ntabwo ngewe na ngewe amahirwe nuko bara bose mbazi cyane cyane na Cherry bwe kugiti cyenda muzi twakoranye ibitaramo bitandukanye bya Alpha Baking nko kwarubivuze yagiye muri guma guma baking nko kwarubivuze ariko ntabwo ngewe nibazaga ko nzagira Cherry wo mu ndirimbo nka Zahabu Dream Boys ndabashimira cyane yes kuko nibo bantu bahagaze twatandukanye ariko bakora umuziki nkaje nanjye mpagara nkavuga ariko aba bahungu babaye abagabo ariko aba bahungu babaye I'm proud kubera yuko bakoze umuziki ibyo nababwiraga hari ikintu nkunda kubwira umuhanzi nk'iyakererewe kuri mu interview nane nkambwira ntariko wibuke neza nubwo nageze nka sembabaza umunyamakuru igihe nsaba ntagihari ntabwo umunyamakuru azakumva nibyo babaho rero so none ahangaha yo mbona ngo cyane n'abaratandukanye completely nibaza zangufu nashyizemo nibaza ba bantu babonaga yuko tugiye kuba abantu badanje ibyo rero biguca intege ariko kubera kwa kunda kubera ikindi kintu burya uravuga ati nkamindure gutya ndabiko byagenda kuko tukiri kuri iyo page y'aba bakobwa babiri mu byukuri nta munyarwanda byashimishije kubura kububabura twari tubakeneye mu ruhando rwa muzika bagiye bagaragara ahantu henshi hatandukanye kandi bagahagararira u Rwanda nka muntu wabanye nabo uyu myaka ingahe 2-3 ukagendana nabo muri urwo rwego kandi tukaba tugukesha ko warabagejeje hariya uyu munsi yubonye ahantu bari nubwo se abanyarwanda bataza aho bari wowe bivuga hiki kare na sinduka mu gitondo umbwiye ngo tuzo gukora interview buri yo mwebwe abone tabaregenda twatangira y'industry nkimpamagaye mu kiganiro simboneke ndababara kuko ibyo mvuga nubwo mba mbibwira abanyarwanda ariko wowe twicaranye ubuzi biriya bintu biranyorohera ntabwo ndi bugusobanure byinshi hari abanyamakuru bambabarire bashyashya iyi new generation niko njya mbita umubwira nk'ikintu ati si ibyo byabayeho so nari no kutujyana bimbaze kubera ko ibyabaga twajyaga kawoshe gukora igitaramo cya rufa
nimbivuga waruhare nituvuga igitaramo cyari kiba waruhare nituvuga ngo cyangwa waruhare byose ntacyo ndi buvuge utazi so nibyo akenshi wenda binyorohera so kuri cyane ni ku bantu batubabona rero right now abafana babo ndacyari muri group y'abafana babo afana babigeze kunyicaza bari muri twa gihadi gihadi rwa ni bumuzi gihadi gihadi ndamuzi gihadi rwa buri n'umwe mu bantu barwanye kuri social media muzi eh kuri social media burambere koza ku social media ni bari preza w'abafana bacare na nini n'umwe mu bay creatives n'undi witwa Keza Erika bigeze kunsetsa baramamagara bambwa bati Alex ibitubonye n'ibyo tugitandukana arabwaga nuko bigenze nabandika nkore rifite muri group arabwaga ati numva muri group tuzagusubizamo barangije umunsi umwe barambwira bati ni ikibazo cy'amafaranga tuyaterateranye tuyaguhe bagaruke kugeza kuri isaha n'ubu babaye bakibimbaza urumva abafana ukuntu bameze none abafana bo babonaga indirimbo zasohotse none imagine giye mu mutima wanjye ukuntu mbameze buriya hari gutandukana n'umuntu ukamva ko wenda hari n'ibibazo mwagiranye mwaserereye mwananiwe kumvikana ntabwo byiza bibaho icyo nshaka kubaza ubundi ikibazo cyabaye iki ikibazo cyabayeho ni bya bintu abantu babagiye mu matwe abira byabiye kuba kuri urakoga bayirene urakoze exact mega kopekore nuko mwari abarokora abandi bari masecyura so nuko byagenze buriya hari ibintu bibiri najyaga kuri bari abakobwa umwe waramona akora umushapu kuri stage undi akabona umushapu mu recording bahura kuri stage bombi umwe akora umushapu nakaririmba bose nabaririmbye beza ngira ngo barubize nigeze no gutangaza ndavuga nti mba numva ndamutse kontrolangiranye n'abo bakobwa nti bavuge ngo tuyongere numva nahagarika n'umuziki kubera ko nabonaga vision twari dufite kare bukuntu abantu batwakiraga igitaramo twakoze mu birigi utegura ibitaramo witwaje starambwira ati uvanye umuhanzi umwe simuvuze izina niwe nshobora kubona narabonye abantu bangana gutya n'abantu baje mu gitaramo tugeze ni Paris tugeze na Geneve na hose so ibyo byose rero umwakurikije twagomba kujyayo ukabona ntabyo wumva ko so rero abantu bari hanze babibona babona wa muziki wabo wakunze doro wakunze face to face wo mazande akaba azumva ntabonereze kurikiye arababaye mu mutima we ndetse bamwe bacika ntegera muziki bakumva yuko ah tuzatwumviza duhuye nazo ariko wa muntu amwe rukanze imbonko n'imvuza babaje hade na bakeza ahantu hose twakoraga ibitaramo nageranga nabo bantu nasanga bageze bafite amapankarita none umuntu ntagakikubona so nigeze kujya nsaba nti banyemereye bakaza tukicara rimwe nkabibutsa bya bihe twaciyemo ariko nibyeze binyemerera kubera ko telefone zabo n'ubu zitarazize gute bari baramborosye gihe nigeze kugerageza telefone ya Nina mbonye ibintu bimwe bitari bishimishije kuri bo nyine babivuga ariko birakwiye ko mutandukana nta kibazo mwagiranye bakagushyira kuri blacklist urumva biba ibintu byabaye by'abahanzi urabizi wana baba kwipitangaza makuru kuko utandukana ko nagiye mbisobanuze ko narabahamagaye ijoro ryose nabandikiye nabaje batanyitaba nanohereje pass bajye kuvugana nabo nabohereje voice note ifite minota 9 so birashoboka ko babuze icyo bambwira ni nako njye nabivuga babuze icyo bambwira ko burya iyo bavaye bakavuga bati Alex turi amafaranga abantu bavuga ibintu byinshi ngo n'amafaranga yariye nari kubabaza ni nangahe nariye kugira ngo nyabasubize ariko akazi gakorwe kuko wewe wumvaga kirya giye wagumana nawe sha uzibura bari hamwe n'ubu bakagaruka abakira ako se bagarutse cyane n'uko tubakeneye nabakira mpamvu ngo nabakira nagiye managinga abahanzi ngiye kubabeshya hari karakita y'abari abakobwa isa n'iya Tom Close neza neza abandi bambane n'uko twarakoranye kandi imyaka myinshi ariko uburyo banyu n'umubana tubyara uricara ukavuga utari kuri n'umusazi uyaritonda ntabwo bivuze kubanga ariko uvuga uti uwa musazi wanjye n'uko atavuze yarwaye ngiye bayirutse kunkorera inama barambwira ngo nimbabwire uwo nkunda kurusha abandi bose bateranye nabwira nti mwese bakajyavuga urumva rero n'umubana wabyaye hari uba ukundira iki undi umukundira iki buri wese bafite karakita nabo rero urumva hari akantu niyo mpamvu nabona n'imyaka myinshi nagiye marana nabo urumva tumu twamaranye almost 5 baratwabanye nabo nk'itanu gutyo so rero nimbivuga ari abahanzi benshi benshi hano mu Rwanda b'abahanga ariko batari abahanga nka cyane nari na mu bakobwa kabisa nimbivuga ibingibi mbese u Rwanda rwatakaje zahabu mu muziki exactly so kuri rero uvukumba meze b'abafana babo ko bameze hanze nta interview nimwe ne najyamo simve mbatambaje cyane nani nabikwereka abafana nene se ubundi hari ibyo mwese kubona byanditswe mu binyamakuru ko umwe muri bo yaba ari kwitegura kugaruka hari bitaramo azitabira ariko ari wenyine umwe wenyine muri bariya abakobwa yabasha gutanga umusaruro mwiza cyangwa bakagombye gukomeza ari itsinda burakora ku bantu irani brand ni brand ya Charina Nina yes
uko babonaga ari babiri tuza kujya ahantu umunsi umwe nina cyari yarwaye ninaririmba wenyine no agiye kujya kuri stage mbwira watewe igitaramo navuga rero cyari yarwaye ariko turawinzobe abantu barabakuru rawinzobe namasaba bibwiwe niki so ninajya kuri stage arababwira ati mugenzi wanjye yarwaye ndaririmba hanje nahe umuntu wumva yuko ataryohewe koko agende kuri manager musubiza amafaranga yishyuye agende ninagiye kuri stage bamuha y'amafaranga batanga bamuha kuri stage menshi cyane kuko ararimbye abantu barishima so ibyo rero ira ari brand barishimye ariko ubona ko asigayemo kakana batugutaha ariko muzazane nawe urumva ni brand ubwawo ariko bitavuze ko atakora akaba yabibasha biragoye nureba abantu bajye bava mu magroup umuntu wabaye successful ni platine na safi arimo yagerageza bura nivuga ngo platine abiteguye niba yibuka bakiri hamwe platine ba felicitation kwanza ngo wibarutse imfura ya 2017 agitangaza amakuru niki tagaza ko kurya nite ngo nyuma y'imisi ya 2017 babaye abanyamakuru ntakintu munyamudusigira kabisa akore nakiri nyaga bana bazere miss no akore ko nabisobye ngenda nabibonye mu byamakuru urumva so rero ni nakugaruka nini nabavuze by the way tureka no kuvuga ngo umwe muri bo nini nabavuze nabuze ndeba n'amafoto hari ukuri nca mu gikari nca kuri Instagram yewe umuhungu wanjye nkareba bana afite amafoto meza arimo arifotoza bigaragara ko ari ikintu koko arimo arazana ikintu urabona hari ikintu aramutse akizanye kikaba cyiza abanyarwanda turabakeneye nta kibazo naze icyo nabisabira niyo yagaruka carabara byumve cyangwa nina bagarutse bombi ari brand ndabizi neza ko abanyarwanda babakira kandi cyane twagiye Central Africa ikibazo cyajyaga cyacu ari nina ninde niya brand nakubwira uyu munsi hari umunyamakuru twakoraye kuri radio Rwanda narinze mvamo ngo atazi kubatandukanye ngo ngwino ngo nyibutse ngo umwe w'inzobe yitwa ariko still ikaba brand so rero bagarutse bombi byaba byiza cyane kurushaho nandetse rwose nababwira yuko abanyarwanda babiteze kuzababona ninagarutse agaruka afite gufu nyinshi kuko gukora wenyine kanina yego ntagara izina rishyashya ariko ni izina rizaba na upcoming artist kandi hari ibikorwa yari yarakoze ninakubwira ko uryo mu gisirikare ukora ikosa wari kapiteni bakugira kopora uza kujya kuzongera usubire kuri ya uri umusirikare Christine urahura n'abandi batakuzi batafande ariko manager ngize amahirwe uyu munsi yo kukubaza nange ibintu byinshi kuri Moriox Media uyu munsi twagiye turwana izo ntambara z'umuziki ariko umuziki ugasanga dufite abahanzi beza kugeza uyu munsi kandi dufite ikibazo cy'uko tubafite ariko bari loko kugira ngo uzabone umuhanzi wacu urakinwa kuri EATV kikaba igitangaza gikomeye cyane mbese ugasanga yanapostinze rwose ngo akinye kuri televiziyo yo muri Tanzania ugasanga turacyafite babandi bacu dukunda beza bitavuze ko batazi umuziki ariko barimo muri kantu gatoya batari kwambuka imipaka cyari ikibazo cy'aba managers producers aba promoters abahanzi ubwabo ni iki tugomba gukora kugira ngo umuziki wacu urenge imbibi kandi ari benshi urakoze tujyana naba ndivuga abahanzi bose nabo ku bahanzi bakuru uyu munsi ndabatunga urutoki kuko nimbivuga urabizi ndavuga Bruce Melody ndavuga Ben ndavuga Meddy ndavuga Riderman Knowless ndavuga King James babahanzi bakuru babandi bakuru babandi bakoze no ku ifaranga bayafite kandi kugeza ubu niba Diamond yarafashe ibihumbi niba ari 15 banageze kubisoma agafata namba wana akajya kwa Davido yego kwikorera rimwe yarafite vision bwa mbere mu mateka kuko irandirimbo niyo nubwo wenda atari breakthrough stroke kuri we ariko kuba international artist irandirimbo yabimufashijemo David yaragezweho irandirimbo yanabaye nominee mu ma award ari international za BET niwe mukizijeyo cyane so barebere hariya shiba kugira ngo nomine agende ajye hanze nari amakuru abajya akora n'aba Nigeria n'abandi bahanzi n'abakamiliyoni turimo tuvuga so umuhanzi wacu iyo wicaye ukavuga ngo ngiye mu Rwanda naragafashe amafaranga menshi meza nayo ukoreye hanze buriya amafaranga twajyaga tujya gukorera Uganda cyangwa Burundi cyangwa Tanzania aho twajyanaga na Chanena cyangwa na Tomo n'abandi n'amagiye manage ingana twajya tujyana hanze kuko bane twajyanye hanze kenshi ni amafaranga aba ari menshi ushobora kubaga Kigali bakwishyura mu Rwanda iyo ugiye mu Burundi ujya kuba gatatu nibyo biba kuri ba Davido n'abandi kuko ugenda nka international artist yego so rero nibarebe hanze abo ba Meddy nabonye asubira n'akarimbo keza n'umugore we nabonye ari umugore we cyangwa Ben cyangwa Bravane cyangwa undi nibati mbita gutinyuka na management zabo
bagende bajye hanze barebe iyo bweze akore koraba ntabwo ushaka kuva nkangaha kuva ntutinya gushora ibihumbi 15 cyangwa 20 uyakoreme indirimbo nati wa savage ntabwo abantu bazamenya Meddy yakoze akaririmbo kamwe bo indirimbo yabaye nini cyane sorry kugeza igihe abanagera bamwe b'abahanzi bakomeye bamumagaraga bashaka kwisubiramo bambwira ati uyu muhungu birasaba cyo kandi mbatisubiremo Daniel uri ngeze kuzana nanga mubuge na Meddy narimubwiye ndambwira uyu muhungu urabona ko ari international arashaka indirimbo kwisubiramo atumirwa kuri muri WhatsApp festival niyo ndirimba hari bari bakeneye yonyine ko niyo bari bazi meme na Ben njya ngajya Uganda murabyiruka byari bitwa ni bari Blank and Wine benshi so rero nibave muri icyo kintu cyo kuvuga ngo mu Rwanda turebuye turebwa ngo babakenye kuri sinzi ngo twese muzika twumva ko ari ibintu bya ari ibintu bya hatari bikomeye ni ibintu rero nibave nibave ese hagize nubundi nuwiteneka kuri Diamond akamwishyura yashaka yose ariko akamukorera umuti kuko niwe ari marakora umuti muri nomi exactly ibyo rero abanzi bacu no banze babirebe iyo mbivuze ahita kubwira ngo nta mafaranga mfite abenshi nubagarisha ku mafaranga uri muri anyereko wasinya miliyoni 140 washinya miliyoni 140 na zingahe wakuyemo 10 ukainvestinga muri aya mafaranga ko n'umuziki wawe ko n'ubundi amafaranga baguhaye ari umuziki wawe wakore baguhaye miliyoni 50 na zingahe 140 na zingahe mbona bazitubwira niba atari biwande kuko kenshi abahanzi babyita ngo gutwika niba kuko amafaranga baba yaguhaye yafate uyashyire mu muziki uratujyara niba byabanga bavugaga niba bibuka abahanzi nagiye nkorana nabo narebye mbona Tom Close ukuntu yari ameze mu Rwanda yagafashe ari kuri Rev imwe na Rafiki Rafiki ariho mpita ndeba abantu bari bagezweho bari bafite indirimbo ngo Bread and Butter Bread and Wizo niyo ndirimbo yari igezweho tugenda dukora mama w'abana ubundi mama w'abana ryo turaza kumusubira ntabwo uzi ko kuri radiyo twavuga ngo tuyituye tujyana mama w'abana so rero icyo gihe Tom yahise aba umustar ukomeye mu Burundi muri Uganda East Africa kuko ya breakthrough yakoze ya Radio na Wizo yes umfasha Dream Boys kenza rafite yitwa Stamina bakora na Dream Boys muri no one uko byagenze rakoze umfashe Urban Boys hari ndimbo y'umugande kazi yitwaga Gold Digger yajya kicandiro bakora Take It Off kuko narebaga kenshi impamvu wenda najyaga Uganda niko hahaga hariyo production nziza nshaka na connection nifite yo ariko nibuka na Tom Close twakoranye na Professor Jay Maisha nibo muzana nubwo Tom yarakiri hasi cyane hari umu nago yamenyekanye musa n'umwamwe mu giswahili ngo mu mutoto kotoka ni wari ngo gigine wari gigine nyemerwa ibyo byo kajya ngaravuza ngo mbungo mu gikwendo no mu cyari butari mu cyara urumva so rero abahanzi bacu ni barebe ikintu bita kwi branding abo bwa yes na abahanga barabahanzi bose turimo kuvuga abo hanze ntago barusha kuririmba exactly ntago barusha ariko ndetse ni ari ese ubundi ugira ngo uhagaritse hariya uyu muhanzi turi kuvuga ukomeye Diamond ukamagarika iruhande rwa melody cyangwa ukamagarika iruhande rwa The Ben ukamagarika iruhande rwa bira ngo yakoramo ya murusha kwa kuna yamamaye ariko mu kuririmba tukabaha live Meddy aririmba indirimbo na n'uwitwa Oti Brown Oti Brown yagiye gukorana na Rikiba arimba nka Meddy kubera ko ka kantu kararyoshye yakoranye na Ben Nyamwara yabonye so rero abahanzi bacu nibareka kuvuga ngo bazategereza ariko umuhanzi w'ahanzi azajya kumuhamagara ngo bakorane uramuhamagara ku muntu waguze imodoka miliyoni 300 ari uwuhe koko ariko ngabara nitinyuka ibyo kwitinya niba bitinyuke igihe nonaha ndabivugisha ukuri nta muri abahanzi navuze hejuru umuhanzi wese bagere bakaproachinga ahita mubona nk'umuhanzi mukuru iwabo kwanza niyo umuhaye ibikorwa bya wagiye ukora ukagaragaza ibikorwa by'uko bari ikintu bareba ibikorwa so ibyo rero nabwira abahanzi bacu nibitinyuke ko niba bikora bizafasha n'abantu bari umuntu babo kuvuga bya byose ubwo Meddy yakoranye na Wasafi reka nange gushaka kwa Rikiba cyangwa reka nje gushaka n'ahandi mu bahanzi bandi bakomeye nabo banagereye bari international bakomeye cyane kubera yuko akenshi nkumbaza ikibazo nk'abari ko giye pori ko David yamubwiye ati ngwino dukore korabo yarabivuze murabyibuka mwese kuri stage yaravuga ati giye pori byaheze byageze bite that's a big problem mbwira abahanzi bacu niba banze bamenye yuko kujya mu muziki tuzamure nuko mu bwabo bano bahanzi nk'ari bakuru batinze bakoze uyu muziki bafite ako bafite ni bakinvestinga bareke kuvuga ngo n'abana bazamuke kuko uko bazabikora nibyo bizabako ntabwo cyane nani nabagiye kurimba mu Bugande kubera yuko bari barakoze ibirenze ibya Melody yarakoze cyangwa ibya Ben cyangwa ibyundi ni yandirimbo yitwa Owoma yes
oma yakoze akazi indoro yari yakoze kagenda kagarukira muri zambarara bumva ibyo ibyo byari byo ariko dukoze ngo manuri ya mugande nawe wari uri hasi namwemere ko rumanzu zikurima neza cyane zikwandika ariko oma yatumye tugenda na cyananina tujye imbere ya Museveni dore zamvelope z'amafaranga n'umwami wo muri Uganda bahaciye ukwezi kumwe umwami bwa adutumira no witwa Saida Karori muri Tanzania wo muri Jande umuceto wa cyera ukomeye cyane nibo bahanzi bakuru bari bahari bombi nta kindi bajya kuririmba owoma bijya kazima ibyuma abantu ibihumbi byagera ku ijana na bose bakayisubiramo byose ndi makayiririmba so n'undi muhanzi rero we nabwira uko nguko imana idufashe ibibazo bya political issues bihari birangira no mu Burundi na mu Uganda umusi twaje tugusubizeho ariko ugiye utwaye iki gihe n'ugere ugasanga Farias ni ugezweho kora kora ibi nagiye mbivuga ariko bakavanga bahagwe kunda kujya hanze ariko tumu close yakoranye na Farias baza tuma ba munini muri Tanzania nako muri mu Burundi cyane n'abakoranye ibyo ni ibintu mbereka bajyagayo gukora itano beremeye kuriya kureba igihugu ubu ngubu kidomina muri East Africa kandi yemere ko ari Tanzania ugatoranyamo umuntu umwe udomina ubasha gushyira ku rwego rwa East Africa rukomeye turi kugana ku musozo aka kanya ufite umuhanzi The Hunt Chris Hunt uhagaze neza nayo mu muziki ubu ngubu nkuko bazi tubwira uti nagize gutya nshika intege ngira gute hano hanze ko hari izindi impano uhagize undi impano utujaboneramo gake ukatangira ku rwego twifuza rero buriya nakugira nakugira nabe mama wabana urabona gufata Chris Hunt urabona kugeza ku rwego rwiza aracha abantu bose bakavuga dore wa mwana waririmbye niko yaje yajya ejo nabonye bari bamutumiye muri iwacu na muzika nibyiza rero ndamufite so hari ikintu nanifuje wenda muri gihe nahoraga nifuza hari ahantu nsanze hari ku ishusho ishusho nagize amahirwe mpura n'abantu bakunda umuziki kandi bawumva ese nk'uko tubavuga ariko umwe muri bo witwa Martin Nyamwara mubonye b'investinga amafaranga kandi atari make mu bisabwa kugira ngo umuhanzi wacu abe international niba none aha ngaha naragiriwe icyizere cyo kugira ngo mbe MD w'iriya company nabyemeye first of all nakazi nk'ibisanzwe nkuko nawe uri mu kazi n'undi ariko nababahanzi bacu Diamond naza mu Rwanda cyangwa ari kiba cyangwa undi wari wese yinjira ahantu abone ko nta kintu baturusha iwabo ntabwo baturusha kamera ziza ntabwo baturusha mbega ibisabwa bacu ngo tubikore uwo muhanzi rero azaza kuko kampani mu byifite abanyimana bizaza tuzagenda tubibabwira hari ibyo duteganya gukora kugira ngo abahanzi b'abanyarwanda tubashyire ku rwego rwa rundi Imana twese twifuza Imana bifashemo kubera ko nicyo kintu nahoraga nifuza ngo kwaza mu muntu wemvisitinga muri ibintu ibi n'ibi barazaga bagakora akaza gakora studio ariko studio yabwaga zihari n'ubundi ariko kugira ngo hafite intumbero avuga ati ase kwa safi ko yaje ifite abahanzi ifite radio ifite televiziyo ariko Imana dufashe kugira ngo ibyo bintu ishusho zabikore bizagerweho urakoze cyane manager yatwe nka Morex Media tubwira tuti courage kandi be blessed murakoze cyane ndabashimiye yes arakoze cyane manager Muyoboke Alex kwa imeko tumwakira kuri Morex Media komeza ukore subscribe atubwiye byinshi byiza byatwigisha aho muziki wacu waturutse aho uri ndetse nahugana n'icyakoba kugira ngo urusheho kumera neza no gutera imbere gende TK kora subscribe kuri Morex Media.